reka ngusuze kandi rero nguha ikaze wowe udahema gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi. Umunsi tugiye kuba tuganira ku nkende. Ni inkende ku bantu basanzwe bazizi cyane cyane nk'abantu batuye mu karere ka Huye barazizi cyane. Ni inyamaswa nziza cyane, ariko uyu munsi by'umwihariko naguteguriye ikiganiro kivuga byinshi kuri izi nkende. Umunsi umwe rero narifashe ndavuga nti reka mbyuke njye gutembereza abantu nk'uko nabibasezeranyije. Nagiye nsezeranya abantu benshi ko nzababwira ku bijyanye n'inkende ziba mu karere ka Huye. Sasa rero uyu munsi wageze. Nk'ibisanzwe rero ni January cyangwa se Mbonimpa Gentil. Ikiganiro ni cya kindi ni Travel Rwanda, mba mbagezaho ibintu byinshi biba bigiye bitandukanye biri mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi rero twigarukire nk'ibisanzwe ku nkende. Inkende rero ni imwe mu nyamaswa abantu bakunda bitewe n'imico yazo, bitewe n'uburyo zitwara, bitewe n'uburyo zibanamo n'abantu. Ariko bamwe na bamwe bakajya babyibeshya bakavuga ko inkende zishobora kuba zisa n'abantu cyangwa se zitwara nk'abantu. Imwe mu mico yazo rero zikunda gukina, zikunda kuba ziri mu miryango yazo. Aho ziba ziri hose ntabwo bapfa kubona inkende iri yonyine. Inkende rero abantu babona yuko ari imwe mu nyamaswa igaragaza urukundo kubera ko zikunda kuba ziri kumwe, zirasangira. Ni inyamaswa iheka umwana wayo nk'uko wabibonye. Uraza kubibona hano muri video, ziheka abana bazo kunda. Ni inyamaswa zigira urukundo, ariko abantu none bakunda kuvuga ko zibasakuriza mu mibereho yabo. Hari abavuga ko zibangiririza bitewe n'uburyo zitwara. Buri inkende ni inyamaswa zikunda ibigori cyane. Inyamaswa ishobora gusanga utetse ntirebe ngo nuko bishyushye, ikaba yapfundura ibiryo rwose ikabijyamo ikabirya. Ni inyamaswa zisakuza cyane, ariko nanone abantu barazikunda bitewe n'uburyo zitwara. Turimo dukora rero iyi video, twagiye tubona imico imwe n'imwe nk'uko ubona aha ngaha uburyo ziba ziri kwitwara. Ziba zikina neza nk'abantu. Hari igihe zikora ibintu neza ukavuga ati ibi bintu zibivanye n'umuntu, cyangwa ukibaza ati ubu ngubu biri gutekereza iki. Izi nyamaswa rero zitwa inkende ni inyamaswa utahaga kureba. Igihe cyose iyo uri kuyireba wumva nyine utayiva iruhande, wumva wakomeza ukayireba bitewe n'uburyo zitwara. Cyane cyane rero nk'iyo wahuye nazo ari nyinshi ziri mu muryango wazo, ziba zikoresha ibintu bigiye bitandukanye, mbese ukumva urabikunze bitewe n'uburyo ziba ziri kwitwara. Ku muntu rero utari usanzwe uzi inkende, ni inyamaswa ntoya itameze nk'inka cyangwa se nk'ihene nk'uko muzizi, ariko ni inyamaswa nziza cyane, ntoya ziringaniye, zikaba zifite umubiri muto, ndetse ni inyamaswa bavuga ko arizo nyamaswa zigira ibiro bikeya bitewe n'uburyo zingana. Ndetse bino biro bike byazo bakaba ari byo bituma nyine ziba zishobora no kuba zasimbuka cyangwa se zikurira ahantu henshi cyane hagiye hatandukanye. Ubushakashatsi buvuga ko izi nyamaswa zishobora kuba arizo zaba zaravuyeho icyorezo cyitwa monkeypox cyangwa se icyorezo cy'ubushita. Ariko hano abantu babana nazo muri Huye, mu karere ka Huye, mu majyepfo y'igihugu cy'u Rwanda, nta burwayi zari zaturukaho, ndetse nta n'ikindi kibazo wahura nacyo. Ku bundi bisobanuro rero tuzajya tubagezaho izindi video zigiye zitandukanye. Kora subscribe ubundi tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi.